Abakunzi ba MT22 Music, turabasuhuje. Njye nitwa Tadeo, ndi umukozi wa MT22 Music. Hanyuma rero ngira ngo murabibona imbere yacu dufite umutumirwa, kandi ntekereza ko atari ubwa mbere ugeze hano. Ndahari cyane. Urahari cyane. So ngira ngo tumuheruka tumubaza ngira ngo ibihangano yari afite, ni umuririmbyi, sibyo? Nuko. Wow, turabyibuka icyo gihe, ngira ngo ni njye wakoresheje, ngira ngo sibyo? Eh, nabikoze. So waje kumpamagara rero umbwira ko wongera kunshaka, ushaka ko tuganira, tuvugana n'abakunzi ba MT22 Music. Ndizera ko bateguriye ibyiza cyane. Birahari tu. Birahari, wow. So bibwire kugira ngo bakwibuke. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Ribera Kurora Marcel. Wow, so uri ukora iki? Ndi umuhanzi uririmba indirimbo zo guhimbaza Imana. Wow, mwabyumviye rero. Rero ubu nanjye uko mundeba nyine, nanjye ndategereje ngo bambwire icyo banshakira. Ariko iyi ni inshuti yacu cyane, murabizi nk'uko twababwiye ko MT22 Music ifasha abahanzi kuzamuka. Byanga bikunze nta kindi yajemo n'ibijyanye n'ibyo ngibyo, kuko ni inshuti cyane cyane ya MT22 Music. So turi kumuzamura kugira ngo ajye ku rwego rwiza rushimishije aha. Nzamare tu. So kagira inkuru rero, ngaho tubwira icyo dushakira. Urakoze kabyara. Nari mbakumbuye cyane, numva nshaka kubagezaho amakuru menshi mashya. Harimo indirimbo ya gatatu iri muri studio ariko ntabwo irarangiza gukorwa. Twaherukanaga mbagezaho indirimbo yanjye ya mbere. Ubu rero ndaje mbaha amakuru ya gatatu rero. Ya Ibintu gatatu. byakomeye. Muri make iya kabiri ntabwo wayitubwiye. Iya kabiri Uraza ntabwo kutunyuriramo. nabibabwiye. Wow, Kate, so turirimbe iyo ndirimbo iri mu studio kugira ngo byaba ari byiza bakunzi bayisogongeye, kugira ngo nabo bayumve hakiri kare. Ari coming soon. Nicyo cyanzanye rwose, ndabibabwira. Kuba ndiho ni wowe Yesu, iyo ataba ari wowe jyeweho simba nkibukwa. Kuba ndiho ni wowe Yesu, iyo ataba ari wowe jyeweho simba nkibukwa. Ibigeragezo byanyikubise imbere bishoka nk'imvura, nararanganyije amaso mbura aho nerekera, inshuti abavandimwe baranyanga, uwo nari niringiye antera umugongo, nateye intambwe nsanga Yesu, nuko Yesu anciriye inzira. Ibigeragezo byanyikubise imbere bishoka nk'imvura, nararanganyije amaso mbura aho nerekera, inshuti abavandimwe baranyanga, uwo nari niringiye antera umugongo, nateye intambwe nsanga Yesu. Watangiye kuririmba ryari? Kuko ibi bintu ufite message nziza mu by'ukuri. Watangiye kuririmba ryari? Natangiye kugira ngo numve yuko muri njye mfitemo impano yo kuririmba n'igihe kirekire. Byatangiye niga nko muri primaire, nko mu wa kane. Uri umwana muto? Ndi umwana muto. Nakundaga kujya mu bintu bya compétition mu banyeshuri, najya nkomeza nkazamuka, ariko noneho muri njye nakwicara nkumva muri njyewe ikindimo ni ukuvuga iby'Imana. So ni iki cyagusunitse kuririmba indirimbo z'Imana? Kuri ubona abahanzi nyine baririmba indirimbo za secular tuba tuzi, abandi usanga baririmba za gospel. Ese wowe ni iki kigusunika kuba waririmba iziri z'Imana? Ikintu cya mbere, hari igihe mu buzima umuntu abona ikintu kimubayeho, yareba uburyo akivuyemo akabona si imbaraga ze, nta nubwo ari kubw'abana b'abantu, ahubwo ni imbaraga z'Uwiteka. Iby'Imana igenda inkorera ni byinshi, ibyo yankoreye ni byinshi, nanjye numva nta kindi nayitura ni ukuririmba. Wow, good. So turirimbire, hari iya kabiri abakozi batumvishije. Irahari, yitwa Urugamba. Urugamba. Yes, tutari yandi ngo urugamba rugeze ahakomeye, ntabwo ari? Oya, ntabwo Okay. ari. Nagize ngo iby'indirimbo y'abandi. Oya. Okay, sawa, twagiye noneho. Indirimbo twumve, hari gitangira ngo iki? Urwo rugamba. Indirimbo ntabwo ari njye wayikoze ra? Iyo nayo niwe wayikoze. Ibuka ibya mbere yakuganiriye uri mu ishyamba ry'inzitane, imvura y'amahembe kuri ku bitugu yarakurengeye, ubu uba muzima. Ibuka ibya mbere yakuganiriye uri mu ishyamba ry'inzitane, imvura y'amahembe kuri ku bitugu yarakurengeye, uba muzima. Ubwo rugamba ureba ukabona ukomeye, imbere y'Uwiteka ugorororoshye. Mwemerere akwiyoborere, isaha nigera aza bisobanura. Ubwo rugamba ureba ukabona rukomeye, imbere y'Uwiteka ugorororoshye. Mwemerere akwiyoborere, isaha nigera aza bisobanura. Oui. Wow, so turabasogongeza gusa, ariko ntekereza ko dufite aho twazisanga. Nizere ko kugira ngo ufite aho basanga. Ubushize aba yarahavuze, reka n'ubu basubiremo kugira ngo abashaka kureba ibihangano bye rwose bajyeyo kandi bamushyigikire kuri subscribe ndetse no gusharinga kugira ngo abantu benshi babashe kugira gute kubibona. Wow, niyo bazisanga. Bayisanga kuri channel yanjye, handitseho Ribera Kurora Marcel. Ribera? Ribera Kurora Marcel. Aho niho wasanga izo ndirimbo, nawe ugakora ako kazi, shyigikira Imana, nawe ikaguhereza umugisha, tukigira mu ijuru. Wow. So uri umusore, urubatse? Aya, ndacyari umusore ushima Yesu. Okay, so wari make uri ku isoko? Warafashwe cyangwa? Oya, urabyumva. Bakobwa banjye mwigire hano kuko, okay, so muri make ukeneye umufiancé? Mu buzima bwa muntu byo ntabwo bibura. Navuze wowe pana, mu buzima bwawe ni wowe uramukeneye? Ntabwo nabaho jyenyine nyine, ntibyumvikana. Wow, wakunze rero ba MT22 Music, Imana ibahe umugisha. Ngira ngo n'ubundi uko buri gihe azajya akora indirimbo, ngira ngo we yabaye inshuti ya MT22 Music. Ntekereza ko yifuza cyane kuba inshuti yagutse, akajya ahora aza kutubwira ibyiza. Ni byiza kandi mumukunde, mumunkundire. Umwana mwiza, musura ibihangano bye, ndabizi neza ko bizabashimisha kandi bikabanezeza. Imana iho umugisha, ubwo tuzongera ubundi. Njyewe murabizi ni Tadeo, ndi umukozi wa MT22 Music. Murakoze.